Reka mbonero kubasuhuza kandi mbifurize kugubwa neza aho mudukurikira muherereye hose mu mpande y'igihugu zigiye zitandukanye. Wowe buzima butarimo kugenda neza, komeza usenye kandi unakore cyane, ibindi byose biraza kwikora. Uyu munsi n'uyu munsi, ejo buzacya ejo, komeza wizere ejo byagenda neza. Ni byinshi rero birimo biravugwa, mbazaniye na makuru arimo aravuga kuri iyi mihanda. Verite TV cyo twibandaho n'umupira wa hano mu gihugu cy'u Rwanda. Turebera hamwe amwe mu makuru aba aramutse avugwa, ayiri wavugwa ndetse na yaraye avugwa. Buri update zose zibaye tugenda tuzikugezaho umunsi ku wundi. Amasaha nk'aya ngaya niyo mpamvu tugarutse imbere ya za mikoro za Verite TV ndetse n'imbere ya za screen zanyu kugira ngo tubagezeho amwe mu makuru agezweho, amwe mu makuru yimvaho mutigaze mwumva ahandi. Ntitugiye kwibanda cyane cyangwa se ngo dutinde ku mukino wo ku munsi w'ejo ekipe ya Rayon Sport ifitanye na Arahirari Bengazi, kuko twagize igihe kinini cyo kuganiraho ndetse n'uyu munsi mu nkuru zacu zabanje twagerageje kubigarukaho. Turebera hamwe amakuru arimo kugenda avugwa, ibyo kuvuga ko kafu yemereye Arahirari Bengazi ku mukino wakirwa n'abafana bahari, twabigarutse ibyo byemejwe. Kindi nanone Arahirari Bengazi byo kuba yavuze ngo yafashe umwanzuro w'uko nta mufana wemerewe gukandagira ku kibuga ko yabyemerewe, ndetse nyuma y'ibyo ngibyo yafashe umwanzuro ugira uti nta televiziyo nini mwemerewe kwerekana uyu mukino. Ni ngutyo bimeze. Umunsi wese ku mugoroba wenda tugarutseho gatoya, Arahirari Bengazi yakoreye imyitozo kuri KPS. Biteganyijwe ko n'uyu munsi kuri iki gitondo bagomba gukora imyitozo ndetse na nimugoroba kugira ngo barusheho kumenyera ikibuga bazakiriraho umukino wari ku munsi w'ejo ku isaha ya saa 12. Reka ibyo tubiveho, ntago ari byo bituzanye, ahuko inkuru iri ku bagabo babiri, Muhire Kevin Runi ndetse na Leandre Wiri Esomba Onana. Uyu ari gukinira Simba Sport Club yo muri Tanzania. Ishyamba si ryeru, ibintu byakomeje kwanga. Amakuru ahari aramugarura i Rwanda muri Rayon Sport. Ndaje nkuviri muzi n'imuzingo iby'abagabo bombi. Mu minsi yasize nabonye hari ibitangazamakuru bimwe na bimwe bigiye bitandukanye, haba ibyandika kuri Sport ndetse n'ibyandika kuri Showbiz. Hari igitangazamakuru kimwe ntavuze cyanditse ko uwitwa Muhire Kevin Runi ko yaba ari mu biganiro bya nyuma na Rayon Sport byo kuza kuyisinyira, ariko ngo ntahabwe rekiritomo. Mbafitiye ukuri kuri aya makuru, ntimujye kure. Mbafitiye ukuri kwizewe ku bya Muhire Kevin Runi ho yizewe atari hivumbi. Muve mu rujijo, abareyo batere kubabeshya. Abareyo batere kubabeshya, ndaje mbabwire ibya Muhire Kevin Runi. Mbazaniye dosiye rwose itari hivumbi kandi yizewe, ndaje mbibabwire. Ndetse n'ibya Leandre Wiri Esomba Onana mu nzira zimugoroba muri Rayon Sport. Abagabo bombi mbafiteho amakuru. Mu minsi yasize nibwo nabikozeho inkuru, mbabwira ati Onana byanze muri Simba. Numva bamwe badutera amabuye ati ni bya bindi byacu ngo turimo turamukabiriza ngo ntago byakwanga, ariko noneho ngiye kuguhereza proof, ingero zifatika. Ya ni byinshi birimo ravuga muri equipe Rayon Sport, ariko twerekeza ku byabagabo babiri. Reka mbanze nkubwire ko rero kapiteni wi equipe Rwatubyaye Abdul mu kiganiro n'itangazamakuru ku munsi w'ejo yemeje ko bagomba gutsinda equipe ya Arebengazi, ngo kuko kujya mu matsinda ngo arizo nzozi zabo abakinnyi bose ngo barota buri munsi, kugira nyine babe basubiza iyi equipe mu matsinda nyuma y'imyaka itanu nyine itayakandagiramo, ubwo nyine iyaheruka mu mwaka w'2018 ubwo yikarifiyaga ikubitwa na za Mamelodi ikamanuka ikajya guhura nyine na ekipe yari yazamutse muri CAF Confederation Cup ikaza kubikubita nyine aho ngaho byari bikemewe, yari muri Champions League itsinzwe iramanuka nyine ihita ijya muri CAF Confederation Cup. Ibi byanahesheje amahirwe ndetse ibifashijwemo na ekipe ya Ice do Kigali nyine murabyibuka nabwo yakinaga imikino ya CAF Confederation Cup kuba itarahise ikurwamo hakiri kare muri raundi ya mbere, byatumye ekipe ya Rayon Sport iza mu ma ekipe agera kuri 12 nyine meza muri Afrika atagomba gukina raundi
ya mbere ubu nibwo Rayon Sports igiye gukina umukino wa mbere wa CAF Confederation Cup ku munsi wejo baraza kuba bacakirana reka twinjire rero muri izi dosiye zabo bagabo babiri umugabo witwa Muhire Kevin Runi ari hano mu gihugu cy'u Rwanda rero ntabwo yari yerekeza aho agomba kugenda akinira rero mu minsi yasize akomeje kugenda acicikana makuru ko Muhire Kevin Runi yaba yasinyiye equipe Pritoko yaba ari mu biganiro na equipe ya Rayon Sports byanyuma aho byavugwaga ko rwose ngo agomba guhabwa umushahara mwiza rekirito mayo ngo ntayihabwe akaba yayikinira iyi mikino ibanze ya championa mbibutsa ko Rayon Sports yo ikemerewe kuba yagura abakinyi kugeza ku itariki 30 z'uku kwezi kwa 9 rwose yemerewe kuba kubera ko nyine niramuka yinjiye amatsinda igomba kongeramo abakinyi nyine ikaza bagomba kuyifasha mu matsinda biremere rwose mu ma equipe nyine ari gukina imikino nyafrika rero byavugaga ko yazamwongeramo agahabwa umushahara mwiza rekrituma byo ntibikunde ngo babona bikorwa neza cyangwa se yitwara neza ngo akazongerwa amasezerano muri retour ariko nanone Verite TV twaje kumenya makuru ko bidashoboka ko Muhire Kevin Runi yasinyira Rayon Sports kuko ku mwanya Muhire Kevin Runi akinaho niwe mwanya nanone kandi uwitwa Eritier Ruvumbu Nzinga akinaho ese Muhire Kevin Runi yaza kwicaza Eritier Ruvumbu Nzinga ibi bihurizaho n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye bakurikiranira hafi iby'umupira nanone kandi andi makuru twaje kumenya twizeye ku kigero kijana ku ijana mu nyumve neza yuko Muhire Kevin Runi muri iyi minsi atigeze agira ibiganiro na Rayon Sports aya makuru aho mwayumvise twaje kumenya makuru ko rwose bitigeze bibaho Verite TV nicyo tubereye yo kugira ngo duce amazimwe tubabwire ukuri kwa makuru ku byo mukomeza kugenda mwibaza cyangwa se mwumva hirya no hino reka dosiye ya Muhire Kevin Runi twisoreza hangaha ibyo muri Rayon Sports ntibyakunda nonaha kireka muri retour byibuze babonye ko hari imbaraga zanze mbibutsa ko Rayon Sports ifite abakinyi 26 nyine ifite ubundi bushobozi bwo kuba yakongeramo abandi bakinyi bane ko muri phase retour tujye kuri uyu Rayandre wiri Esomba Onana Rayandre muri Simba Sport Club yatangiye akina neza ndetse anatsinda ibitego ariko ntabwo byatinze yatangiye kuba flop aho nabonye ibitangazamakuru byahariya muri Tanzania harimo igitangazamakuru cyitwa Mwana Sport cyandika mu rurimi rw'Igiswahili aho nabonye babigarukaho ndetse nimwe muri radio ikora hari mu gihugu cya Tanzania nabonye bakritika cyane Rayandre wiri Esomba Onana ndetse na radio ya hano mu gihugu cy'u Rwanda imwe muri radio za mbere zigenga zageze muri kino gihugu abanyamakuru bayo babigarutseho uyu Rayandre wiri Esomba Onana birimo biravugwa ko kuba agikina ari kubwo umutoza Petrovic kubera ko yamutoje muri Rayon Sports ntabwo ngo ari uko ari umuhanga ibi byongeye guhamirizwa cyane n'umunyamakuru Mucyo Anta aho yatangaje ko ubwo bari muri Libya aganira na president wa Rayon Sports yarabubwiye ati president wa Rayon Sports ibushaka ati muri phase retour mu bakinyi uzongeramo ibutekereza uburyo uzagarura Onana ushaka uburyo wamutira muri Simba ngo kuko byanze ngo birashoboka cyane ko Rayon Sports muri phase retour yatira uyu Rayandre wiri Esomba Onana akaba yatizwa muri Rayon Sports ngo kuko bizaba byanze atanakibanzamo Onana ngo ubu ngubu muri Simba ntabwo ashobora gukina iminota 90 yose y'umukino ngayirangiza ashobora gukina 70 cyangwa akaza gukina iminota 15 ya nyuma bigendanye na tekinike z'umutoza ngo ubushobozi bwe bwagiye hasi ugereranyije n'abandi bakinyi bo muri Simba Sport Club niyo makuru twari tubafitiye kuri Rayandre wiri Esomba Onana gusa Mucyo Anta cyangwa se biganiro wa Radio District mbivuge yarabihamirije mu kiganiro rukiko rw'imikino nimba nibuka neza hari ni mu rukiko rw'imikino rwo kuwa gatatu nimba nibuka neza wiki cyumweru turimo nibwo yabitangaje ko rwose yabiganiye na president wa Rayon Sports amubwira ko agomba gushaka uburyo rwose yazatira Onana muri Simba Sport Club akaba yagakora mu gihugu cy'u Rwanda akazamura urwego rwe
kuko ngo hariya harimo abaprovenci ndetse n'abahanga bagiye batandukanye. Munyemerere dusoreza ahangaha. Univerity TV mukomeza kubana umunsi kuwundi. Ndabashimiye.